imurenge.com uruziruko rw'abasore b'abanyamurenge babarizwa mu gihugu cy'u Buholandi biciye mu muryango babarizwamo ndetse bakoreramo ubuntu batangiye gahunda yo kwigishanya ndetse no kwibukanya umuco wabo gakondo. Iyi ikaba ari gahunda biyemeje kugira ngo bakomeze bigishanye umuco biciye mu mbyino ndetse no mu magambo ndetse no mu mico yasizwe n'abasekuruza. Perezida w'uru rubyiruko rw'abasore b'abanyamurenge mu Buholandi Kanyambari Moise asanga ngo ibi ari ingirakamaro kandi ari umuco uzakomeza no kuwibutsa ejo hazaza. Perezida twabanye muri kino gikorwa mwari mwateguye cyo kwigisha no gutoza abakiri bato iby'umuco, ubwitabire mwabubonye gute? Ubwitabire twavuga ko bushimishije kuko ari umunsi wa mbere kuko hashize igihe gitoya tumenyesha abantu dukangura abantu kugira ngo babashe kuza. Mubare twespectinga kubona uno munsi turabona uhagije, turizera ko nidukora ishuri kabiri repetition ya kabiri bazitabira kuko tugiye kuraforsa kugira ngo tubashe kwangura abandi bazaboneka ari benshi. Ariko umubare ubonetse urahagije kuko twese ababashe kuboneka bose bari committed. Iyi gahunda kwa muyifashe mu mwaka 2019 nyuma y'imyaka itari mike muri kino gihugu byabisobanuye iki? Ino gahunda nago mu mwaka nago tuyifashe twari tuyifite mu ntego zacu ko tukoma kubikora, ariko haje mu maraso masha badutera nyine ingabo mu bitugu kugira ngo tubashe kubishyira mu bikorwa. Ndumva uno mwaka tushaka kubigira akarusho, tubigire ibikorwa byacu bya buri mwaka bya buri gihe, mbese ku buryo no kuba twabitangije uno mwaka ugomba gukoraho ntabwo bigiye guhagarara. Turatangiye ariko ndumva ko intangiriro niyo igora, ariko tugiye kubikomeza ku buryo buzakomeza. Umwe mu bitabiriye ndetse bakomeje no kwiga izi mbyino yavuze kuko ari ingirakamaro kandi bizakomeza gufasha abasore mu kugira ngo bazirikane umuco wabo w'ejo hazaza. Ibintu bimazemo igihe kingana iki nabonye uri umwe mu batoza babitoza? Ibi ntabwo bimaze igihe kirekire, nabijemo ko muri 2013 kandi urebye n'ubushake gusa bwatumye mbimenya no kumva ko imico y'abandi itagomba kunganza kandi hari umuco wacu mwiza ngomba gushyiramo imbaraga nkabumenya kumenya imico y'abandi. Imico y'abandi iganisha ku by'abandi, umuco wacu uganisha ku byacu. Niyo mpamvu yatumye numva ko ngomba kuwukunda kurusha indi mico y'abandi. Uri umwe muri bakeya bashobora kuba barafashe iyi gahunda ndetse bakumva yuko bagomba kubishyiramo imbaraga, ahanini ni iki cyabiguteye cyane kugira ngo ufate iyo gahunda? Icyabinteye urebye ni uburyo nabonaga urubyiruko bagenzi banjye tungana, buri muntu afite umuco utandukanye n'uwa mugenzi we, noneho nje mburwo mfata muri iyo mico yose ntabwo ndetse nta muco tugira bituma ndushaho kubishaka. Numva mbona urubyiruko rugenzi rwanjye rufite bamwe bafitiye aho bagiye baba kandi ukumva bayihagazeho, nje byatumye numva ko ngomba gushaka umuco wacu w'umwimerere kawumenya kawukurikiza kuko nibyo biranga nibyo bingira uwondi w'umuntu murenge. Wari uri mutoza abantu wabonye uzagenze gute rero, hari icyizere bitanga? Byagenze neza cyane, wabonye ko abantu baje bazishimiye kandi biragaragara ko hari intambwe bizagenda bitera uko iminsi izagenda yicuma, bizagenda byumvikana mu mitwe y'abantu urubyiruko cyane cyane kugira ngo tugire ikintu abantu bamenye ko umuco w'abanyamurenge uriho kandi n'urubyiruko rusobanukirwe ko hari umuco wacu w'umwimerere utavanze n'indi mico atari uko tugaha imico y'abandi. David Manoa, imurenge.com. imurenge.com.